kandi muhumure ntabwo bitazi ibirori. Bitoroshye bitanakomeye. Wenda reka tubahe sample gatoya. Amarangamutima. Turashaka sound kandi tukakugira n'irya jwi ryawe atari iryo gusoma. Ijwi ryawe kuko waganira n'umuntu bisanzwe uri gutanga message abantu bakabona ko kuko icyo kintu ari cyo ari n'icyanyanya. Yego. Yes. Ibivuye hano ese wabyakwika formula gute? Cyangwa ni reading on. Sibyo? Usamenye uko kungenza ntandu ngeze mu byanjye. Ereka simbiri si ubusa ugitetero ry'abatoya. Urabizi ko agateye amatsiko kugahisha kure. Kandi icyo umenya ko nk'ubuze ntawema kwicuza. Irika kazaza ushukite gahakibona ubuse kungenzi tutarabana ubwo nitubana ntuzamo na bodyguard ra aha Irika ndabizi neza ko utarakangwa atamenya kurinda ese burya Jacques na Paul nabwo byari surprise ra niyo mpamvu ngo ndakukuba hafi kabone niyo naba nahari iyo mishimo mfite aho tubireke gusumenye ko murambi aha ukuri kujyana mu matwi kinyoma kikaryana ku mutima kandi agaho kare kubundi karahandurika John we oh my god je ni kujye kuzanza Thank you.
erega akaza ejo akitegera hakibona ese ubuse mugenze mugenza erega akaza ejo ukitegeza hakibona ubuse mugenza mugenza tutarabana ubwo nitubana muzama erega ndabizi ko erega ndabizi neza ko utarakangwa atamenya kurinda ese buriya Jack na Paul ntabwo byari surprise era Sheri niba ari yo mishinga ufitiye tubireke gusa umenye ko murambiwe niyo mpamvu yego niyo mpamvu ngomba kukuba hafi kabone naho naba hakiriho umva oya ikinyoma kiryana mu mutima reka nkubwire uyu munsi nabihagarara jo we gasopo mu buzima bwanjye kandi aha Akarere ka Kicukiro, Umurenge wa Kicukiro, Ndayishimiye Claude. Okay. Ufite inema Betty, Akarere ka Rwamagana, Umurenge wa Muyumbu. Wowe uritwa Mika. Iyo script ni yawe. Script 2. Script 1. Iyo ni script 1. Sibyo? Niwe utangira kuvuga. Iyo ni script 2. Minota ibiri kuri F1 wa TV gasimbere sombo usugitatero byatoya urabizi ko ateye amatsiko ugashe kugahisha kandi ngiye kumenya ko kandi umenya ko mu buzima ntahwema kwica ntahwema kwicuza erega akazi zifite kakakibona ubuse kongeza tutarabana n'utubana uzinguza kuko tugana erega ndabizi neza ko utakangwa n'amenyo sheri niba iyo mishinga ufite ngo tubireke musubire ko murambi aha kuri kuryana mu matwi ikinyama kiryana mu mutima kandi agaha ko ari kubundi karambo John we gasopo mu buzima bwawe kandi ndanagiye Mike azansaza pe Mike kazansa zate yarayi ke safa nibuze yego abajaji amazina mwayumvishe akarere n'umurenge okay murakoze televiziyo muri ho yitwa ngo iki rwa TV Factor 1 Rwamagana Thank you. Okay. Sure.
karibu kuri Stage TV. Okay, karibu. Karibu. Nigira abakurikiye F1 Rwa TV. Amazina yanyu akarere n'umurenge. Sawa. Okay. Muraho. Nitwa Mukeshimana Agnes. Ntuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo, umurenge wa Ndera. Okay. Okay. Sinapa. Muraho. Amazina yanjye nitwa Ryumugaya Emmanuel. Abantuye mu karere ka Rwamagana, umurenge wa Munyigi. Judges, okay. Aratangira one. Sound. Mukunzi ndo diteka karako mu mara yanje. Uzanye. Go, go. Kandi njya umenya ko nkubuze ntahwema kwifuta. Nkubuze ntahwema kwifuta. Erera kaza ejo ukitegera hakibona. Ubuse mugenzi tutarabana, ubwo nitubana uzama. Bodyguard. Erega ndabizi neza ko utarakangwa atamenya kurinda. Ese buriya Jackie na Paulo ntabwo byari surprise ra? Sheri, niba ari umushinga mfiteho tubireke. Aha. Gusa umenya ko umenye kandi wange. Aha, ukuri kugama mu matwi. Kinyama kijyana mu mutima. Kandi agaha kari ku wundi karahanduri. John we gasoko mu buzima bwanjye kandi ndanangiye. Busy. Oh my god. Mika azansaza pe. John Mika. Ugiye kwakitinga amahindutse abo bantu. Murabanza mukuze amazina yanyu n'imirimo y'uturere Erega ndabizi neza ko utarakanga utamenye kurinda.
Seburi ya Jacky na Paul nabwo byari. Sheri ibyo ufite watubiri kandi umenye uko murambi. Please. Niyo mpamvu ngomba kukuba hafi kabone naho naba ntahari. Ikinyoma kikaryamana mu mutima. Aha ukuri kuryana mu matwi. John we, nasuka mu buzima bwanjye kandi ndamukiriye. Good, good. Okay, nakoze. John we, gasopo mu buzima bwanjye kandi gasopo mu buzima bwanjye kandi ndamagiye. Oh my God, Mika, asansaza. Asansaza pe. Good, good. Okay, nakoze. Ngiye kwicara. Nasite. Kumbuse kwishira ryo. Se ora nesi bukunze kandi. Cut. Screw it. Urabizi ufateye amatsiko ugahisha kure.
kandi njye umenya ko umuguze nahwema kwicuza. Nika mukunzi, urota iteka ukarakumumara yanjye. Kati. Tasiruti wanjye gitanga. Karatangira wowe. Nika mukunzi, urota iteka ukarakumumara yanjye. Uzamenya ko mugenza. Ok, urasoma nta kibazo ushoboye. Utangiye. Ni wowe witwa Mika, ntabwo urasoma Mika mukunzi. Mukunzi ndota iteka, karakumumara yanjye. Uzamenya ko mugenza. Nandonke zirimo byake. Erega akaza ejo ukitegereza akibona. Ubuse kungenza utarabana ubwo nitubana ntuzampa. Timing. Okay. Nza, nando nk'izirimo ryawe. Erega ukaza ejo ukitegereza kibona. Ubuse kugenza tutarabana ubwo nitubana muzampa bodyguard. Erega simbi dusonga ubusigi tutereke batoya. Urabizi agateye amatsiko, agateye amatsiko. Cut. Ok, murakoze cyane. Haratangira. Ok, niwe utangira. Mukunzi, ufiteho karakumumara yanjye. Ese uzamenye ko kungenza nta ndonke zirimo byaje. Erega singire isomo ubusugi, itetero ry'abatoya. Urabizi ko agateye amatsiko ugahisha. Erega ndabizi neza ko utarakangwa atamenya kurinda. Ese buriya Jack na Paul ntabwo byari surprise? Erega kazaza uje ukitega hakibona. Ese utangiye kungenza tutarabana ubu tumara kubana n'uzana mu bodyguardira? Aha, niyo mpamvu ngomba kukuba hafi nkabona naho naba ukabona naho nkabona. Aha, uri kuraryana mu matwi kandi agahwa kari ku wundi kamatwi. Sheri, niba ariyo mishinga ufiteho tubireke, gusa umenye ko nkurambiwe. Oh my God, ukazanzaza pe. Nshobora gusa mu buzima bwanjye kandi ndanagiye. Ok, murakoze cyane. Umwami mama, umwami anywa amazi. Nyine umwami mama, umwami anywa amazi. Tizonjyuzi. Tizonjyo uze urye izo nzuzi. Niyihe rore wiyumvamo? Wumva wabasha gukira? Yewe Rory, ubuzima bwanjye ni Rory ari urukundo. Ok, reka tumuhishe ikizamini cya nyuma. Twagiye kwicara bamfashe mu rutoki, niba ndabamfatiye mu buzima bw'imyumbati. Ibi nzabigiramo. Aya, ibi ni ukwisubiraho. Reka bise byazavamo.
ariko ngomba kugera aho bita I Kigali tabone mu mujyi naho se ubundi ibi ntabwo byazava oya nibye mu cyaro bari banciye kuvu bagera aho benda no kunyogosha umusatsi aho bita imageragero sinzakajya kati Ira dialogue ibari y'umunota umwe n'amasomo n'amakunyanje. Arabaye kuzi munota imwe cyane. Sibyo? Ntabwo akora ngo yere rero. Musibuti muri bwaza kuganira nibura iminota icumi. Muri aba bantu kigana kimwe cy'icumi. Kuri sibuti y'abagabo hari igihe harabutumye kuba uhora ungenza nugumye kungenza urumva bizagenda sibyo aho nyine wasohoye nyine sibyo mukunzi ndote yes wagerageje kuvugana ikabyita amaranga muti wagerageje sibyo gusa umusozo wa ntabwo wigeze usoza kuko niba wari gusoza kamera za F1 rwa TV kandi mwakoze cyane uburyo mwitabiriye casting mukaba mwabashije kugerageza amahirwe yanyu uyu mwanya rero nuwo kubabwira ibyavuye muri casting mwakoze dufite umuntu uhagarariye abajaji aradufata aratubwira uburyo amanota yagiye aboneka n'ayo buri umwe yagiye agira
bitewe no amazina yanjye bayita Mariamu Anike ijwi ntabwo dukunda sound batwumve cyane murakoze cyane amazina yanjye yitwa Mariamu Anike tugira abantu zaa abo mugiye kubwira sound sinagomba kwifotoza cyane ufite inema Betty yagize amanota 90 umuntu wabaye wa kabiri ni Ndirima Saidi yagize amanota 81 umuntu wabaye wa gatatu ni Mukarukundo Jeannette yagize amanota 84 umuntu wabaye wa kane ni Mukabaranga Asuma yagize amanota 81 umuntu wabaye wa gatanu ni Iradukunda Christian yagize amanota 79 umuntu wabaye wa gatandatu ni Ishimwe Claude yagize amanota 76 umuntu wabaye uwa karindwi ni Mukeshimana Agnes yagize amanota 73 umuntu wabaye uwa munani ni Sibomana Enoch yagize amanota 70 umuntu wabaye uwa cyenda ni Umuhoza Grace yagize amanota 59 umuntu wabaye uwa cumi niyo mugabo Emmy yagize amanota 59 umuntu wabaye uwa cumi niyo mugabo Emmy yagize amanota 59 n'icyenda umuntu wabaye uwa cumi na rimwe yagize Cyizere Antoinette yagize amanota 50 umuntu wabaye uwa cumi na kabiri ni Majyambere Jean Claude yagize amanota 42 ndakeka nawe utiyumvise ari utiyumvise ari utiyumvise witwa Ngobokate Honeste wagize wabaye Ngobokate Honeste wagize amanota 44 ok murakoze cyane kuba mwitabiriye iyi casting ikindi murakoze cyane wa judge mwasubira mu byicaro byanyu ndetse n'abandi nta muntu wundi watsinzwe nta watsinzwe kubera ko ni training nta muntu w'umustari tuvuge wajemo kukwakitingamo hano kuko turabizi neza ko mukeneye ubumenyi ikindi n'umustari urimo ashobora kuzana ibitekerezo tugasheyaringa sibyo ariko tukubaka kampani tukubaka sinema nyarwanda tukubaka F1 rwa TV tugatanga message icyari kigambiriwe ni ukureba uburyo mwakitinga ntabwo icyari kigambiriwe ari ukureba ngo uyu muntu yagize amanota ya nayo ushobora kuba wabaye ukinesi ku kintu runaka ariko ikindi ukaba wagishobora rero muhumure rwose ibintu ni sawa murakoze cyane